Kwirinda biruta kwivuza, mureke tubungabunge impyiko zacu. Bimwe mu bintu dukwiye kwirinda kugira ngo tubungabunge impyiko zacu zo kwangirika: umunyu mwinshi, inzoga nyinshi. Twirinde ibinini bigabanya uburibwe bifashwe mu gihe kinini, twirinde kunywa itabi, twirinde kutanywa amazi ahagije, ndetse twirinde no kuryama amasaha make. Dore bimwe mu bimenyetso bigaragaza yuko warwaye impyiko. Icya mbere, guhindura ibara kw'inkari. Icya kabiri, kubyimba amaguru. Icya gatatu, umunaniro. Icya kane, isesemi. Icya gatanu, kwishimagura. Icya gatandatu, kuribwa umugongo. Icya karindwi, aricyo cya nyuma, kwiyongera vuba k'umuvuduko w'amaraso. Aha nshuti yanjye, nyamara birakomeye, ariko hari inama iruta izindi zose: ni ukunywa amazi buri munsi kandi menshi ahagije. Indi nama ni ugukora siporo ndetse zihagije. Irinde gusuzugura ibimenyetso wibonaho ku mubiri wawe. Ihutire kwegera abaganga bakwegereye mu gihe ubonye bimwe muri ibyo bimenyetso ku mubiri wawe. Murakoze kumva izi nama, njye wazikugezagaho ndi Kwizererize ku bwa M Kwizera Entertainment Group. Kora subscribe tujye tubana no mu bindi biganiro. Murakoze cyane, ndabakunda cyane.